Hello, friend, family. This is the Fairy and Janet. In God we trust. Amen. So, chitinziza our family to kizere kumeze neza aho muri. Yeah, imani kumeze bayi namwe. Yeah, nubwo bitoroshye turi mu bihe bigoye aho twabuze abavandimwe dusangiye umwuga Buravan na Yanga turi mu bihe by'umubabaro. Reka mutwemerere dufate umunota kwibuka izo nshuti zacu abavandimwe bacu. Okay, Imana ibahe iruhuko ridashira cyane natwe n'abantu kora umwuga umwe abantu batubanjirije nka Yanga Thomas natwe mama muhari wa muzi cyane njyewe ntabwo namumenye cyane naje atagikora cyane se nuwe nuwavuyemo cyangwa karavamo ya nibaza ko mama muhani yari amuzi cyane mu bwana bwiwe kuko amatumanyaje nawe yambwiye ko yabafashe cyane mama muha uramwibukira hiki Thomas Yanga ubundi nakuze nzi ko ari ryo zina rye natunguwe no kumva yitwa Thomas ariko ku bantu benshi bari bidusobanuye bakira abana cyangwa navuga ngo generation yacu sha abantu benshi bazi Yanga ku buryo nk'umwana utari umuzi ashobora kuba yarigaga hanze ariko nibaza ko n'uwari uzi neza indimi yamurebaga kugira ngo byibura anezerwe aseke ndabyibuka igihe cyose twarebaga udusobanuye twa Yanga yatangiye gu natangiye kumva niga primaire ugasanga mu ishuri udafite utazi filime Yanga yasobanuye ntacyo ufite icyo kuvuga ni nka kwa kundi usanga hari inkuru igezweho waba utayizi kwicara mu bantu ngo n'icyo kuvuga bikagucanga ati niki rero twiga nabaga ngo kuva muri primaire kugera njya kurenza secondaire hari haraje na pic nyiri the sound ego kuko we namumenye akora telenovela ndumva iyi filime nk'iyo yakora ndibuka njya gusoza haje undi musobanuzi witwa pic abantu benshi twaramumenye nawe ariko Yanga navuga ngo ari igitangaza noneho wari ufite ukuntu ureba filime ukumva wacukura muri televiziyo ngo urebe uwo muntu ari kuvuga nk'ibyo uba nkiri muto nari nzi ko Yanga asa n'umusore umwe w'umuhinde witwa Krish yego navuga ngo barasa noneho nkibaza se we ni umuzungu sometimes hari igihe nabekega abana ngo ni umuzungu z'ikinyarwanda nyine ngo naramubonye nkabeshya nkabeshya gusa ikintu kimbabaje cyangwa nambabaje cyane nkimara kumenya ko Yanga yitabye Imana ndayibuka nabibonye kuri status ya junior yabanjeho Buravan yifuriza iruhuko ridashira Buravan ndumva nasibaye nk'ukubitana nayo mbona ashyizeho iyindi avuga no mu mutwe wanjye ndavuga ni uku ni ugutwika ndongera ndareba neza ndabona se ko ari junior ndabikora se mbikwereka ibi bintu byaba bibaye se cyangwa avuga nta ibi bintu nta mikino ibirimo nta muvandimwe ushobora kuvuga ko umuvandimwe we agiye nahise mpindura nshize ndebye izindi status mpita mbona hari undi muntu ubipostinze mbona yakoze nawe screenshot iva kwa junior ndavuga isi ko ibintu biri serious
mana yanjye umutima warandiye numva simbizi uru mu gitondo twamenye inkuru ya Buravan twarize ndabyuka nabimenye mvuye muri dushe nkisohoka muri dushe ngo Buravan yitabye Imana mwana we nta sinzi ko hari undi muntu urarwara ngo musengere nkayo nasengeye Buravan noneho nkabona impamvu nyinshi zinyereka ko Buravan atagombaga kugenda ndavuga mana no muri cya gihe cy'umwijima uriya munsi wari wuzuye umwijima ku itariki 17 ni umunsi mubi noneho n'imvura iragenda iragwa birazaba biba bibi cyane kubura Buravan ukabura Yanga ku munsi umwe mayidiye n'igihombo gikomeye noneho muri navuga ngo muri industry ya yaba ari ya sinema kuko Yanga ari kuri kote ya sinema ari mu bahanzi twabuze abantu b'ingenzi Yanga nubwo ataragisobanura ubu nibwo yari afite ahubwo umurimo ukomeye wivugabutumwa ariko ndashima Imana cyane kuba Yanga yaragiye hari ikiciro kimwe yavuyemo yaragiye mu kindi ahari twari kuba turi gushidikanya kuho yagiye ariko ndahamye neza ko Yanga ari mu ijuru Uwiteka nukuri abaherezi uko ridashira birababaje icyambabaje cyane nyine nuko narakuze muzi mukunda nifuza kumubona ariko ku munsi wa mbere namubonye nabajwe nuko ntegeze mubwira ko ndi umufana we ko namukundaga nuvuga ngo hari ukuntu uhura n'umuntu umukunda wifuza kumubona icyama nkamubona icyama byibura nkanamusuhuza ukabona nk'iyo favel mugahurira nk'ahantu mana we nese mfata umwanya wo kubwira abantu ko mbakunda nyashwa ko ari ab'ingenzi hari ibyiza bakoze mu buzima bwanjye Yanga nibaza ko yadasobanura ibihinde ntago twari gukunda sinema abenshi kuko ntago tugitwe dufite filme twavuga ngo turareberaho ngo zigende gutya na gutya ariko yasobanuraga ibindi ukumva nawe urimo ukumva nawe akagukundisha kuba wakina nawe filime nanga wakoze umurimo utoroshye mbabare ko ntabikubwiye nakuboneye sinzi nifite amahirwe yo kubimubwira byibura niyo mbibwira Junior akabimumbwirira niba wenda byari ikindi kibazo simbizi icyari cyo hari ukuntu iminsi twiba ariko ni ukuri wanejeje umutima wanjye wankundishije filime utuma nshaka kuzireba cyane bituma nzikora simbizi cyane ukuri byamumeka aravuga ntabwo byari byoroshye umunsi tumenye inkuru nyine ko Buravan yitabye Imana sinzi nabuze amahoro kusadi yanjye kubona umuntu uzi wumva ngo yagiye tuse dufite icyizere ngo arakira abantu benshi bakora musengera n'abantu bari hafi bavuga ko biri kuza yavuye muri Kenya ugiye mu Hindi biri kuza tukumva nyine dufite icyizere ko ejo tuzajya kumubona ko performinga yamaze iminsi asohoye indirimbo album yiwe nshyashya nziza nanakunze cyane pe Mama Amora arabizi ariko umunsi kuntu niyumvise neruka kwiyumva uko umunsi nakiri inkuru ko nabuze umubyeyi wanjye papa nabwo naratitiye nyine numva ko ibyo bambwiye atari byo so no kuri brother wacu Buravan nawe numva umenga ntabwo ari byo we kumaze kubona abantu bose bamupostinze nkumva gute hari ukuntu twibwira ko abantu bato wumva ko ntabwo yakagombye kugenda umuntu acyari muto kubera ikagiye
ariko nta kundi ni ku Imana yahisemo twetrapanga imigambi yacu ariko Imana ifite imigambi nayo kunipanga imigambi yayo tudanje no kuri Yanga nange naramwumva nakunasanze karavamo hari baroki na junior ariko namumenye kubera junior nyine ko ari kubavukana ko bari bavukana nta namumenye tuno kuri Imana bahe iroko idashira kandi niweze kumwese abantu babazi meshere babazi na terabazi bamwe babamenye kwera ibyabaye ni cyambe no kuba hafi imiryango yabo kuba hafi aba bakunda abakunzi babo kuba hafi abana junior ndenya sorry Yanga asize umwana we n'inshuti yacu so numva ari kwihanganisha cyane nacyo gikuru kituzanye kugamenye tu tunaganire gusa nyine kwemeza muri komeye Imana yanjye umuntu ukunda ntukabimuhishe byumbwira ko umukunda ukimubona cyane ko nta uretse kubivuga nta kindi kiguzi akamenya ko anakora ibintu byiza kuko buriya bibimurutira izindi mpano nyinshi watekereza ko ugomba guherekeresha icyo kintu byibura niba muhuye wikwirengagiza ngo ukerenswe ako kanya mubwize ukuri kumukunda nahise nishimira cyane uburyo Jay Polly yagiye naramuhuje na mama kuko mama yakuraga Jay Polly nkavuga se mama wumva ibintu aririmba nibyibuka Jay Polly duhuye niyo kintu cyemera ngo mama aragukunda nama Jay Polly agenda aranshimira cyane twarakoze kora nkwijina Jay Polly nkanambwira ko mukunda vanu simbizi ya nokuje nta nkunda kubona umuntu ukunda kwivuga ngo tubwire abantu ko tubakunda my brother yago akunda kwivuga ati ni uzumbwira ko nkunda akabwira abantu babonye ko abakunda nokuri ni isomo rikomeye cyangwa usanga umuntu akubwira ati wambore ndagukeneye ikintu kihutiwe ngo mbukubwira ugasanga ntabwo umusubije cyangwa ntabwo bihaye valere aho usanga no umunsi agomba kugusezera cyane no umunsi wanyuma agomba guhura ugasanga kuruketa mu nyuma tiki iyo muhumanyuri iyo umunsi twaganira iyo mwitaba ku telefone iyo musubiza message kambi kintu nkenereye so bivuze yuko ntabwo sho ntabwo duhombye impano zikomeye u Rwanda ruhombye abantu muri ndetse turahombye ababyeyi bumvikana umuryango ndese nsangi n'abakunzi b'umuziki cyangwa abakunzi ba sinema cyane ko ashima ko na Yanga Imana yaramukoresheje mu bundi buryo mvuga butumwa mu evangeliste mwiza avuga amagambo yubaka avuga amagambo ahindura nibyo gushimira Imana ndumva nakora liste y'abantu nkunda kugira ngo babwire gusa ndishimira cyane ko umuntu nakuraga nkiri umwana namubonye nkabimubwira chance nakundaga alarme ministry ariko cyane ngakunda chance ariko nshimana ko uyu munsi ari n'inshuti yanjye ndibuka nawe mubona bwa mbere icyo nisimubwira iyo indirimbo yateraga nakundaga man ariko maze kubana na benshi nanone nakundaga yiri mutoya my dear ntabwo byabyoroshye ikindi kintu nabonye sinzi Imana idufashe kandi inafashe nane kuradukurikira of course n'abandi bantu muri NDC yacu ikindi kintu nabonye nakuye mu isomo rikomeye ntabwo dusupportingana ntabwo abakunzi dufatira audience abadukurikira ugasanga nk'uyu muntu yagiye ntigeze mu posting ya anniversaire ntigeze mu posting ya soye indirimbo yiwe n'umunsi n'umwe
ntigeze mu postinga donc ikintu cyose cyiza kiwe ntigeze mu postinga tukaba twumva yuko menga ibyo bintu nibyo abantu nyine babyejwe ba promoters kugita ikiwe cyangwa iki banyamakuru bakaragomba kuyipostinga ariko yagira ibyago kubana abantu bose bara mu postinga ukavuga uti ya baba mu postinga biterwa nuko dutinya urupfu kuvuga ngo wa muntu aragiye ntawe tuzongera kumubona kuko bigutera ubwoba bigutera ubwoba ariko nyumva nyine yaba dusupportingana nk'uko wasohoye indirimbo dufate abantu abahanzi bose bashuti bakayipostinga umva ko n'ubundi hahita igera kure kuko urazi umuntu ugasanga agiye kwamamara ari uko yitabye Imana ari uko agiye usanga cyangwa afite uburwayi wasanga nibwo agiye kwamamara gusumba ubwo yamamaye akiri akiri muzima akiri karakora so numva gisomo nakuyemo pe numva ari gusupportingana hagati yacu ari umuntu haba n'umu bakunzi bacu nabwo ati mfite aka business please wamfashije ukumva nyine wa musupportinga kiriho kuko ntabwo tusupport e ukorohamwo ati wampostingiye kano kantu cyanke wamfashije kano kanyi se tukumva ko ari ibintu nyine byo gusupportingana dugihari kuko umva ntabwo yagusupportinga umuntu yamaze kugenda naho cyanke ari mu bibazo bikomeye cyane hakin kimukura mufashe byarangiye ibyiwe hano kuri no si yo turiho ya bari nige kintu wibukira kuri yanga mu bwana bwawe nihe filme yo yasobanuye warebye eh mana nyinshi kaho na pyare he noneho narongenda nayisubiramo duba ejo kuva byaba ntago ndashobora gusubira mu kazi simbizi sinzi ko niyumva ndumva ntazi ndumva ibiri kunyorohera gushaka indirimbo za Buravan zikavamo ngashiramo yanga simbizi ese wigi hano wigeze usimba ikigo cyanke mu rwego rwo gukubita kubera kujya kuri filime yanga yasobanuye nta akenshi ntabwo wabonaga abakobwa bagiye mu dusobanuye ahubwo najyaga kuzifata mu kajagari kuko hari ahantu barebera gusobanura ariko nta mukobwa winjiragamo ariko wari uburara bukomeye cyane nigatumye twajyanaga turi nk'abana batatu tukajyana aho ngaho mu kajagari urumva kuva I Kanombe mu rugo gasara twasaturaga hagati hari harimo inzira nyine yambukiranya itigenda si aba bahita bahumva twakuranye muri kayitsi nkajya kuzana zo kasete rero ugasanga uzanye kasete yuzuye nk'amashaza sinzi ukuntu nabyita nyine ntiyibona neza ariko ukumva ijwi rya Yanga mukobwa ati oke ntacyo ndaza kubisobanukirwa nyuma bamaze kubyumva ukumva gusa ukumva ni ibintu byiza cyane kuri kumva Yanga dutangiye kureba filime zidasobanuye ejo bundi se ni hari nk'ijambo yo uba ryarafashe kubera wowe muri wowe wibuka ijambo yakunda kuvuga ntabwo mana we amagambo yanga ari menshi ariko yatumye kugera n'uyu munsi type na de bande mbafata uko nyine yabavugaga type akaba ari main actor de bande akaba ari wa undi movie uzafa finale ariko nyuma baza kumbwira ngo ntabwo ari byo umuhanga de bande we ni keza cyangwa ni James na Graham agatonga batanga kuri keza ari umwana mu bakore de bande type akaba ari kami ariko waje kumbwira ngo ahubwo ngo yarabicurikaga ariko ntabwo ushaka kuva mu mutwe nyine nabifashe gutyo yari umwami wa filme kabisa nihe ndirimbo ya Buravan y'amateka kuri wowe marayika isha fiyaza njyewe nanjye ni marayika indirimbo nakunze cyane cyumva aya album yo nshyashya narakunze cyo nkunda twaje ayitiriye na album bedoye hanyuma hakazamo ni Yesu kuko mbaza impamvu nishima mani Yesu gusa so ntabwo Buravan yaswataga cyo zari tanzi ameze nka Bruce Melody mbonera kubivuga Bruce Melody ni umuhanga Bruce Melody ndagufana nubwo nawe twavuye simbi kubwira ko nimenya narabikubwiye kandi narakubwiye
Yeah, mbese ndi nanye ndamukunda bya danje. Nta ndimbe yasoka ndi. Ndamuvuze ntajya squata. Ntajya squata. Ubwo nyine hari ndirimbo ye ntakunze jo bundi ariko nta kibazo. Ndi neza, ndi neza gicho takunze n'amagambo arimo. Nyine afite ibirimbire myiza nkunda. Text. Cyane Catherine. Katapira. Noneho you complete me. Ndayumva umva cyane bisme ndumuhanga ndagukunda cyane. Amen. Nanjye ndagukunda ukina neza mu mpanga. Akinye neza mu estimement. Uri mu actrice mwiza. Thank you. Yeah. Nzenza fata gahunda nkazajya mvuga abantu b'indashyikirwa nkanategura buke nkavuga nti niduhure iyi buke ni yawe. Yeah. Yo, aka cyanchiti nziza reka rero dukomeze dufate umugongo izo nshuti abavandimwe ba junior kuba bishoboye tuzabaherekeza namwe turibaza ko uzabona akanya nimwamenya gahunda niba zitanga namwe muzobaherekeza kugira ngo tubaherekeze mu cyubahiro bakwiriye. So Imana ikomeze ibarinde natwe turinde ariko Imana kidutije amagara dutije ubuzima turahari kuri Frère Janet turahari ku mpanga turahari ama projet arahari. So cyo dusaba gusana Imana iduhe ubuzima kandi namwe turatangiye tunakomeza umugani wa Yanga niwe watangiye ngo karatangiye kanakomeza natwe turatangiye tunakomeza. Yeah, Imana iduhe ubuzima iduhe amagara namwe tubasabira ko Imana ibaha amagara n'ubuzima nicyo cya mbere nibwo butunzi bwa mbere bukomeye umuntu yagombye kugira ariko Yanga yaravuze ngo wirata yirate ko yamenye Yesu wirata yirate ko yakijijwe wirata yirate ko yamenye Imana. So nibwo ayo magambo twasorezaho we love you so much turakunda cyane tuzabakumbura. Yeah, yeah. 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 Yeah.